Wow, short kaisa. Oh gosh, long time no see. Nizere ko mumeze neza cyane, tumaze igihe tutari kubonana, ariko I guess hope that you're fine. Aho muri hagiye hatandukanye abishoti hejuru cyane. Shimire umuntu wese amaze gukora subscription kuri page yacu ya YouTube ndetse n'abatarabikora, it's time to do it. So mubikore, mugumye mudupushinge tuzamura imibare. Tumaze igihe turi muri pause, nako turi muri pause, reka ndi kuvuga ngo tumaze igihe kuko duheruka gukora phase itararangira, imikino live ndetse n'ama highlight. So ibyo ngibyo atari na main content yacu, it's not our main concern. Nizera ko nababwiye content mbafitiye kandi I'm working on it, mfite project kabisa nicayeho, niyo mpamvu mutari kumbona cyane. So hari amafoto mubonye abanza ya Alysene Camara Agogo, umusore uherutse gusinyishwa na ekipi ya Rayon Sport ariko akaba atari gukina. Nje kuvuga reason behind the fact behind why not he is not playing by now. Ubwo rero ibyo ngibyo nibyo nshaka yuko mu kanya tuza tuvugaho n'izindi update biciye no muri izi video zigiye zitandukanye nyine. It's a memory, memory blinks back, memory blinks back, mom. She's going in memory blinks my memory blinks back you, it is time to remember. Izi memory turajya tuzicamo, tuganire ibintu bigende neza cyane. Na video ya sport nyine muragenda musanga benshi bagiye baba bari kuri stade, muragenda mwibona mu rwose nta kibazo. So nabifurizaga rero umwaka mushya wa Noheli n'Ubunani 2024, nizere ko muzanjiramo neza cyane. Tista shudi mayika, nanjye nizere ko nzabasengera tukanjiramo neza cyane, kandi iminsi yahumuye, iminsi mikuru yahumuye. Guys, nizere ko mufite ku mafaranga, kuko kwinjira muri bino bihe biba ari ibibazo. Udafite amafaranga biba ari ibintu bisa nabi, looks dirty. Bisa nabi cyane kabisa, uri bowe. So ubungubu ni ku gahunda zimeze. Reka tukubite kuri za update turebe. Nabonye na UEFA Champions League rwose, round of 16 draw zamaze kugera hanze, ibintu bimeze neza rwose. Amakipe yanyu hari uburyo ki uyo ki yagiye atomborana, ibyo byose rwose muraza kugenda tubirebaho munambwira uko gahunda zimeze. Iyi ni video ya Ojira Draw Kembebe. So ubwo ngubwo twize cyane, ndeka mere muri ekipi ya Rayon Sport n'ubundi mu byukuri niyo update n'ubundi isa nkaho yari nzanye kuri iyi mihanda. Murabizi ko umuntu bita Alysene Camara Agogo myakne ekipi ya Rayon Sport ihetse gusinyisha uyu musore ntago ari gukina. Yageze Kigali bari kuvuga ko ngo ari ibintu ngo by'ibyangombwa ngadafite, ariko the reason behind is not that, ntago ari ibyo byangombwa. Uyu mutipe yakaba ari gukina ekipi ya Rayon Sport. Ekipi ya Rayon Sport murabizi ko ifite umwenda ibereyemo umuntu bita Juma Masudi Juma. Masudi Juma, Masudi Juma kuva yakayigarukamo ku nshuro ye ya kabiri muri 2022 2021 hari ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu 2021 nibwo yagarutse muri ekipe ya Rayon Sport nyuma yo kwihesha igikombe cy'amahoro 2016 ndetse na 2017 yari yayihaye igikombe cya champion 17. Uyu mugabo rero bahise bamugira icyizere arongera agaruka muri 2021 kwezi, ndabyuka ari ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu, bungiye muragiza ekipe ya Rayon Sport gikundiro. Nago haciyemo igihe kinini kuko yagiye hari mu kwa gatandatu ku itariki 17 z'ukwezi kwa 12 baje kumwirukana, naje kwirukana na ekipe ya Rayon Sport bamusezera binyonyije n'amategeko, ari nayo mpamvu byatumye abitekerezaho afata amezi agera kuri angahe, mu 12 kwa 13 amezi agera kuri 3 ntabiri gukina n'iminsi. Aravuga ati reka ngende gushakisha ubutabera, aragenda ari ekipe ya Rayon Sport mu nkiko ahiregera Ferwafa. So kugeza uyu munsi ekipe ya Rayon Sport hari amafaranga murimo amadeni menshi cyane. Mu madeni Jean Fidel yatubwiraga bamaze kwishyura 25% gutyo basigaje 85% rwose zijya kandi ubwo ni miliyoni 800 baba we. uyu mugabo arimo ayo madeni y'uyu mugabo nayo ariyo ya Juma. Bivuze iki? Reka nkotinge umuvandimwe mu braka yandikira na BTN rwose mu kigano kigufi yaje kugirana na Jire Karangwa yatagiye kuri Ferwafa, yamubwiye ko rwose ekipe ya Rayon Sport ibyo bintu ari ukuri, bayibwiye ko itazemera kongeramo abakinnyi kwandikisha abandi bakinnyi
babibwiye shampiyona gitangira. Uyu mutipe bamuzanye ibyo bintu bari basanzwe babizi ko batagomba kumwandikisha, batagomba kumwandika cyangwa se atagomba kwakinira mu gihe bataruzuza inshingano zo kuba bagomba nyine kwishyura ayo mafaranga y'umutobo babereye uwo mwenda biremo o Juma. Sudjuma. Ikipe ya Rayon Sport kugeza kuri uyu munsi Alysene ahari gutyo nago yemerewe gukina hari abantu ndebaye ko bati ko kise duni yaje akabakinira uyu mwire Kevin mire Kevin ibya mwire Kevin bete ndaza kubigarukaho mu kanya ibyo byo biri noze biri very huge cyane bete ibyo ndefatira ndi mwana kuri Alysene Camara rero ubwo ikintu rwose abantu mwizo munje nyimwe mfitemo uvuga ati izo dots zose mwuga ati kucyadakina byangwa mwa byemeza bite niyo facted behind mugero sport itara tishyo amafaranga ntago bazegera mu kinisho mfite bihombo na ukinye nguyu bamuguza ari free nibyo ni free ariko hari amafaranga nyine agomba kugomba kwahembwa n'iki ari mu Rwanda ari guhembwa ndakora ntago yanjye kwicano hara consumer agira iki kwinje makrebe buryo ki abantu bavigira mu projet bimeze bite murebe ibazo kivu sport igura nabyo miliyoni n'ababiri uragura umukinnyi arije kwa fapanga nta kinagize ku mwaka arabarirwa kuba imyaka ku mwaka amafaranga umushahara hembwa ku kwezi ku mwaka uri amafaranga uri ku export atongo ngo ikipe ngo yagize ngo ibazo ngo bafana wayifashe so bino bintu yabiri fuje cyane ndeka mba ngenda ndeka kubigarukaho cyane kuko ntekereza ko rwose biba biteye ubwoba cyane so ikindi nshobora kugarukaho ni zino draw mwabonye muri UEFA Champions League mwabibonye kabisa zamaze kugera hanze ekipe yawe imeze ite ihagaze ite eh Arsenal iri kumwe na Porto yo mu gihugu cya Portugal abagana ziriko savuga ati twebwe nk'inzovi hejuru ku ishami y'abanaga ikiri ku ishami yagiye hejuru yashinze ibirindiro n'imisumari bayitereye ati ikipe ya Porto turayirukansa induru zivuga imiti ya tetari cyari cyane Bayern Munich Manchester na Copenhagen Manchester icyo bivuze iyo rwose yamaze kuba ligue mu kayi kubise ati twebwe ubu turi kuvuga ati Wolfsburg is there in quarter final umuntu uri muri quarter final ninde tukine kumenya utuzahura quarter final ni waduhangayikishije umuntu bita KBD yagarutse umuntu bita Ewan aba story boss bari tayari kwa Pep Guardiola ubwo rero rwose ibintu bijyanye no kuvuga ati ibintu biki haranda meze neza cyane refresh KBD mufite haranda hari ubu ngubu umbo ibitegura abonetse kikenewe no kugeshinga umuntu ari muri iki muri quarter final ekipe ya FC Barcelona ya BBB na Napoli ndoro ziravuga Ewan kipe nitashira nitashi Napoli na Simil nitashi mwakabye pa Paris Saint-Germain ahubwo oya ahubwo agakino nabonye karyo cyane ni iyi Inter de Milan Damian Tsina na ATM match y'umuriro match ryoshye match niyo match ri niyo match muri iyi round niyo match navuga ko teye ubwoba hazavamo gutungurana cyane Madrid na Leipzig n'abantu Leipzig ishobora kuzagaraho cyane iyi home ariko byagera rwose kuri ibiri kuri Red Bull Arena ishobora kuzigira kare kajya ariko kuza ikibazo gihari nuko izagenda bibera bibi nuko izasoza hano ni Santiago Madrid barishanyaraze muri FA Champions League retour hasu kizo meme aho ngahutubura uhitubura cyane uri kumva ayo na makrebi yanyu bimeze ewan Paris Saint-Germain nabo biragoye cyane na wakwizera sujye mbape nyine ka hari yo mbape Paris Saint-Germain muri minsi nago nayizera nayo muzatungura mushaka kubona kuzabona ikigugu gitunguranye rwose kikona kirasigaye mutazi uko bigenze ese ubona ikipe ishobora kuzatungurwa ari iki ubwo ishobora kuzataka zamu kigatungurwa ari iki yabana matubwira ubwo so yenda nekeza ko nta bintu byinshi tugarutseho ariko ndabwira ko nicyo najya mu mbabwira